Nimuze twicare mu kirambi, mu kirambi ni heza. Bene Nyirakiburuga mwese nimuze tuje mu kirambi ni heza. Mukirambi.com, Mukirambi TV 1. Ndabasuhuje kandi mbifurije ibihe byiza. Nimuze tubane namwe, ni mu Kirambi TV 1. Tugiye kuganira na Dr w'ibitaro bikuru by'akarere k'imisozi miremire ya Minembwe, niyo tugiye kuganira nawe. Murabizi ko CSR yageze hano mu karere ka Minembwe. Ubu dushaka kumenya ni iki elema yazanye, yaje gufasha ibitaro bya Minembwe, yafashije iki, bimeze gute, n'ibindi bibazo bitandukanye bijyanye n'ubuvuzi mu karere ka Minembwe. Turaganira nawe. Dr, muraho? Muraho neza. Mumeze mute? Amahoro. Uyu munsi wa none turi kuganira namwe. Ibitaro cyangwa se ubuvuzi mu karere ka Minembwe buhagaze gute nyuma y'uko akarere ka Minembwe gakomeje guca mu bibazo bitandukanye? Murakoze cyane. Nk'uko abadukurikira benshi babizi, akarere ka Minembwe muri rusange no ku by'umwihariko ku bijyanye n'ubuvuzi, kari guca nyine mu bihe bitoroshe. Ibura ry'imiti cyane cyane, ikazo twavuga n'ifunga ry'inzira zibuza abarwayi barwaye indwara zitandukanye zidashobora gukirira hano kugira ngo babashe kubona ubuvuzi nyine bwisumbuyeho butandukanye wenda n'ubw'aha ngaha turi hano Minembwe. Akaba n'ikibazo, ibibazo bibiri mu bijyanye n'ubuvuzi, naho ibindi ni ibisanzwe. Abarwayi baritabira ibitaro bitandukanye n'ama centres de santé bakavurwa, dukurikiranye nyine n'uburyo dushoboye, tubafasha nyine uko dushoboye, kuko kuba twagera aha tugerageza gukora iyo bwakabaga kugira ngo abantu zibura babone ubuvuzi bw'ibanze. Niyo zasaba wenda ubundi bwisumbuyeho tudashoboye hano, ubwo nyine bagategereza kuzageza inzira zibonetse. Hanyuma ubu ngubu ni izihe ndwara zibasiriye abaturage b'akarere ka Minembwe? Ni izihe? Mu bigenza bite kugira ngo zibavure mba zihari? Indwara ubu ngubu zibasiriye abantu cyane cyane, turafatira ku bana, ni indwara y'impiswi cyangwa se izo bita ama diarrhées no kuruka, b'ama vomissements n'ibindi. Ni ukuvuga ngo ni indwara n'ubundi zo ntitwavuga ngo ni zitewe n'ibi bihe turimo, ahubwo ni indwara ziri saisonnières, nk'uko twavuga buri gihe mu Minembwe mu gihe nk'iki, haba igihe twari mu bihe byiza tubona ikintu icyo ari cyo cyose, ndetse no muri iki gihe wenda izi saison, iyo ici ritangiye, ukwezi kwa gatanu, kwa gatandatu, buri gihe izo ndwara zisanzwe zibaho, indwara z'impiswi ndetse no kuruka ku bana, ibyo twita ama gastroentérite, byaba bafite umuriro cyangwa se batawufite, ariko ni nk'izo. Naho abantu bakuru ni indwara zisanzwe, twavuga ati ni indwara runaka, ariko cyane cyane abantu bakuru ibo usanga ari indwara ziri générales, ama hypertension, ama diabète n'izindi zitandukanye. Izo ndwara zose muzirwanya gute cyangwa se muzivura gute, dogita, kandi nta miti mufite? Murakoze cyane. Tugendeye kuri iyo ya diarrhée no kuruka, wenda Imana irafasha, dukeya tubona, imiti mike tubona, tugerageza kuyibafashamo, nubwo tutabaheza ibihagije, ariko tugerageza kugira icyo twabafasha dukoresheje ibinini, dukoresheje uduserumu dukeya tubona mu nzira zigoye, ariko tukatubona. Naho izo zindi z'abantu bakuru zo imiti iraboneka bigoranye, ariko ikaboneka mike. Reka wenda ku ndwara z'abana, ejo bundi twabonye mu ntara zitandukanye, rero ni mu turere dutandukanye tw'intara Kivu y'Amajepfo, batubwira icyo bita ngo ni lancement ya campagne ya poliomyélite. Iyo vaccin yo ntireba abana b'akarere ka Minembwe? Nibareba muyibona mute? Kuko biragoye cyane, tubizi ko ku bijyanye na transport. Murakoze cyane. Ubu nyine vaccin iragoye kuyibona. N'igihe wenda twayibonaga ni igihe inzira zari zifungutse, abantu bayibona byoroshe, ariko ubu biragoye. Gusa turi gukora iyo bwakabaga kugira ngo natwe tubashe kuyibona. Icyo twizeza abantu ni uko iyo campagne natwe tuzayikora. Okay, ku bashyitsi mwakiriye muri iyi ane, intego yacu cyangwa se ikiganiro ya CICR. CICR cyangwa se Croix Rouge yazanye iki hano ku bitaro? CICR ni aba partenaires bacu dukorana kuva kera. Ni ukuvuga ngo bagize igihe bakora muri iyi zone yacu ya Minembwe en général, ndetse by'umwihariko bakorana n'ibitaro, hôpital ya Minembwe. Ni ukuvuga ngo ibyo basanzwe badufasha n'ubundi ni imiti ifasha abantu bakomeretse, surtout muri izi zone, mu ma zone y'intambara bayakoramo. Donc bo bakorera mu ma zone y'intambara, nk'ayo Minembwe nayo irimo kuri ubu. Icyo bakora ni ukuzana imiti ishobora gufasha izo nkomere. Ni ukuvuga ngo bazanye imiti. Bazanye imiti, nubwo bidahagije bikurikiranye n'uko abantu bari bategereje, bikurikiranye n'uko abantu bari bagize igihe wenda nta ma organisation internationale asura akarere ka Minembwe. Ni ukuvuga ngo ubu umwaka wari ushize, yaba CICR, yaba Médecins du Monde, nta organisation n'imwe ibasha kugera mu Minembwe. Niyo mpamvu mvuze ati ibyo bazanye ntibihagije bikurikiranye n'igihe abantu bamaze batabona ama organisation internationale asura akarere kapwiye, surtout ko akarere kacu nyine kari muri blocus humanitaire, nk'uko abadukurikira bose babizi. Nta cinjira, nta gisohoka, donc biragoye. Niyo mpamvu mvuze ati imiti wenda baba barayizanye, ariko ntabwo ibasha gu couvrir nyine besoin muri rusange. Niyo mpamvu n'abakeneye wenda kuma gufasha baguma bakabitekereza, bakabikora, kuko besoin ziracyahari. Iyo miti, ni nk'uko uvuze nyine, biragaragara kuko ari mikeya. Ishobora kubafasha igihe kingana gute? Amezi 3, amezi 4, umwaka, imyaka 2, gute? Kuko wari uvuze ngo bagira neza nabo bagume batekereze uburyo bwo kuba renforcer. Urakoze cyane. Ntabwo nobasha kuvuga ati imiti yomara igihe kingana iki. Mu kiganga ni ukuvuga ngo umuntu avura umurwayi uko ashitse, uko aje niko avugwa. Sinoteganya ngo mvuge ati imiti izomara iminsi ingana ite, usibye yuko bivana n'abarwayi umuntu yakiriye. Ntagize abarwayi benshi yomara igihe, kandi mbagize vuba, mbagize benshi n'ubundi yashira vuba, itagize wenda igihe kirekire imara. Muri make, mu gusubiza icyo kibazo, ni imiti yose uko tuyibona, yaba iyazanywe na Croix Rouge, yaba iyo twaguze twenyine, imiti ikora bivanye n'umubare w'abarwayi abantu bakiriye. Niyo mpamvu tudashobora gu préciser ngo tuvuge ati iyi miti yomara igihe kingana iki. Ntimubashe kubabaza impamvu yatumye babatindira kubatabara, dore ko ari aba partenaires cyangwa se abafatanyabikorwa banyu? Impamvu nyamukuru iri n'ubundi mu masezerano Croix Rouge igirana n'igihugu turimo cya Congo, mbese no muri nabyita gute, no mu ma principes yabo. Ni ukuvuga ngo basure akarere runaka, ibo batubwira yuko ama parties yose cyangwa se amatsinda yose y'abantu, surtout mu ma zone y'intambara, amatsinda yose ari mu ntambara agerageza kubemerera kubaha inzira. Muri make, iyo bavuga ko iyo bakiri muri négociation, iyo bari muri négociation yo gushaka inzira yo gusura akarere runaka, bagomba n'ama groupes, yaba ama groupes armés, yaba leta, yose ari mu nzira bagomba gucamo kugira ngo bemererwe gusura akarere. Niyo mpamvu bavuga ati byaratinze, kuko iyo nzira bari batarayibona. Hano ku bitaro wakiriye inkomeri z'abapapa, abamama, abagore, abana batoya, ingero zose ziri hano, kuko bagize ibyago nyine kugenda baraswa na drone. Kandi Croix Rouge tuzi ko ifasha nyine, cyangwa se ari umuryango utabara imbabare, cyane cyane abagiye bagira ibibazo muri zone iri mu ma conflits nk'ahano iwacu. Ntimwabaye nk'abamubereka? Nimwe mwarabetse barabonye, babijeje iki kubatabara, wenda kubajyana ku buvuzi? Barababonye, barababeretse ababashije kugaragara ku bitaro, ababashije kuba bari ku bitaro barababonye. Ni ukuvuga ngo ibo n'ubundi batubwiye ko aricyo cyabazanye, baje kureba ko, donc ni ukuvuga ngo population civile ntabwo iba iri mu ntambara. Umusivile ni umusivile, ariko ibo baje kugira ngo babashe gutabara wa musivile wagize izo zago, kugira ngo abashe kubona ubuvuzi, kuko ariyo principe yabo. Ibo ni ukuvuga ngo yaba umusirikari, yaba umusivile, yaba umuntu uwo ari we wese wakomerekejwe n'ibyago by'intambara, yaba izo drone, yaba amasasu, amabombe, ibintu zose, uwo muntu déjà ari muri critères zabo, agomba kwitabwaho na Croix Rouge. Niyo mpamvu bavuze bati: "Reka dusure abo bantu." N'ubundi bari basanzwe babizi yuko abasivili bashobora kuba nabo bahora baba victime, kuko mu ntambara ntiyabura ibyo bibazo, ntibibura. Barababonye abo bantu, batwizeje ko n'ubundi bagiye gukomeza gutekereza, gukomeza gushaka inzira, kunegosiye, kugira ngo barebe ko n'ubundi bazakomeza bakabitaho mu rugo. Sobanura ko twaba tuganira na Dr Patrick Rukumbuzi, uhagarariye cyangwa se uyoboye ibitaro bikuru by'akarere ka Minembwe, akaba ari nawe wakiriye iriya délégation ya CICR yari yageze hano mu karere ka Minembwe kuva ejo bundi ku wa kane mugoroba kugeza uyu munsi w'iposho. Bari hano mu karere ka Minembwe, basuye ibitaro, ikaragana dusubiza ibibazo bitewe n'uko abantu benshi bagiye bibaza CICR uruzinduko yakorewe mu karere ka Minembwe rwoba rufite iyihe ntego, n'ibyo hagenda asubiza. CICR mukimara kwibona Dr Rukumbuzi igeze hano mu karere ka Minembwe, basuye, bahaye n'iyo miti mikeya wavuze bazanye, ariko si mikeya kuko nayo mwari muyikeneye. Babizeje iki? Niki muhamubona mubatezemwo ejo hazaza h'ibitaro? Kubera kuko bamaze kuhasura, kandi muri aba partenaire munabakeneye, mwari munabakeneye, mwarababuze. Murakoze cyane. Nabo nta gihambaye batwizeje, usibye ko kuko navuze mbere, kuba bari bamaze umwaka wose batadusura si uko bari bashobora kuba bari banze kuza, ahubwo nyine ni izo nzira bari babuze, kuko batubwiye yuko muri principe zabo kuvuga ngo basure akarere runaka hagomba kuba ubwumvikane n'amagurupe, yaba amagurupe ya leta, yaba leta plutôt, cyangwa se amagurupe za armée yose ari mu nzira bagomba gucamo kugira ngo basure akarere runaka. Nta gihambaye batwizeje, kuko ntibazi yuko wenda izo nzira zizahoraho, ariko tuzi yuko mu gihe cyose izo nzira zaguma kuboneka, n'ubundi bakomeza bakadusura nk'uko bari basanzwe babikora ibi bihe bitaraba buke. Niko ushobora kubwira haba reka mandeke diaspora y'Abanyamurenge cyangwa se y'imvukira z'akarere ka Minembwe, amoko atandukanye, by'umwihariko Abanyamurenge, ariko ngira icyo ubwira abapartenaire bandi, kuko mwe mufite MDM na MSF ishobora kuza, Médecins Sans Frontières ishobora kuza kuko yigeze kuba partenaire w'ibi bitaro, na MDM, haba na CSRV hano, niki mushobora kubabwira? Icyo twabwira abandi ba partenaire n'ubundi bari basanzwe bakora mu karere ka Minembwe, bayapuye ibitaro n'andi ma centre de santé, ni ukubabwira yuko aho bahoraga bapuye n'ubundi n'ubu ngubu hari muri besoin. Ndavuga ko crise humanitaire iri mu Minembwe kandi iri énorme cyane, imeze nabi. Ni ukuvuga ngo besoin ziracyahari. Ni ukubabwira gusa ko bambwa tepa cyangwa se bagera ikirenge mu cya Croix Rouge, mu cya CICR, bashobore nabo gusura cyangwa se kuza n'ubundi gukomereza ibikorwa byabo ahangaha, kuko mu bijyanye n'ubuvuzi, mu bijyanye n'ubuzima na santé n'ibindi. Minembwe iracakeneye ubwo bufasha bw'ayo ma organisation, cyane cyane ko wasangaga ayo ma organisation akora mu mashami atandukanye. Hari abitaga ku bana bafite ikibazo cy'imirire mibi, hari abagendaga mu zo bita WASH cyangwa se eau et assainissement, ibintu nk'ibyo. Ni ukuvuga ngo twebwe twosaba ayo ma organisation ko bagera ikirenge mu ca CICR, nabo bagashaka izo nzira kugira ngo babashe nabo gusura akarere no kukitaho. Bababwira iki? Bo diaspora, sinzi, duhora tubabwira ti umuntu wese, ni kuko nabivuze, ti umuntu wese ufite ico atekereza ku karere, umuntu wese uzi amakuru y'ibyabaye mu karere, yagira ico nawe atekereza, akagira ico afasha n'ico aterera. Murakoze cyane, Dr Rukumbuzi Patrick w'ibitaro bikuru by'akarere k'imisozi miremire ya Minembwe. Twari ko tuganira ku bijyanye n'ibibazo byibasiriye bino bitaro kuva intambara zatangira, kubura imiti, uburyo babita ku bagwayi cyangwa se abaturage bagwaye. Yanakomoje cyangwa se yanakoze ku ruzinduko cyangwa se ku rugendo rwa CICR iherutse gukorera mu karere ka Minembwe muri iki cyumweru turimo. Reka tugushimire cyane, Dr Patrick, ku mwanya watanze. Murakoze cyane.